Nitwa Barafinda Rwaspabnes, nkaba ntuye mu Rwanda mu mujyi wa Kigali, akarere ka Kicukiro, umurenge wa Nyarugunga, akagari ka Kamashashi, umudugudu wa Kindege. Hari igihe Imana ikora tukabifata nk'ibisanzwe, rimwe na rimwe tukumva ko bitari bikwiye no kubaho, nyamara burya hari Imana ivuga byose ibikora. Ibyo witega Nyiringabo ashimwe, amaso yacu yabonye byinshi, amatwi yacu yumvishe byinshi, intambwe zacu yazaguriye kumukorera. Icyakora imbabazi agira nicyo gituma tumukunda, imbere ye ni mwari byose dukunda. Uwiteka ashimwe. Aka karirimbo nkatuye abanyarwanda na Afurika n'abatuye isi yose amahirwe masamasa. Murakoze cyane. Yuu, Barafindarwa, uri uwakataraboneka, uri uburyohe bw'abanyarwanda koko, nawe ndabimenye noneho, ufite inganzo y'inyarwanda y'umwimerere gakondo Imana yakwihereye, mutaguze mutanagurane.